wenda tubwire mu umwe ujye ukora akantu ukavuga ati uyu nguyu yaranyespiye kabisa. Ni urugero buriya kwa nyine njye ukuntu mba numvamo umuziki cyane, wenda umuziki ugirwa n'ibintu byinshi, ariko njye burya nirefera nyine kuri message tu. Buriya umuhanzi wenda nubwo muri iyi minsi atari gukora cyane, buriya ni yo Bosco myandikire ye. Oh me now, touch me now, I don't wanna live without you. Life is all I change my life for you. You won't never know how much I love you. One thing you can't be sure. Aba bahanzi urabazi, super manager amuzi? Eh ndamuzi. Umuhanzi bitayago nawe uramuzi cyane. Aha, umunyamuziki rero hagati ya super manager ndetse n'umuhanzi bitayako ibihangano byabo urabikurikira cyane? Ndabikurikira. Ubona ari nde muhanga? Muhanga Yes, hello no my people, nizere ko umeze neza uri hose. Warakoze subscribe kuri YouTube channel yacu ya Sana TV Show. Ni iby'agaciro ku cyizere watugiriye. Reka nangire nsuza aho uri hose mu mpande z'isi, burasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo ndetse n'amajyaruguru, tutibagiwe n'intara ya gatandatu ariyo diaspora. Mumeze mute, mumeze fresh. Reka nizere ko mumeze neza. Niba utanameze neza bucya bucya n'andi bro, ejo ibintu byagenda neza cyane kama kawaida nk'uko bisanzwe rero. Twagarutse ndi kumwe n'umusore kabisa, ngira ngo muri kumureba kuntu amezemo neza kabisa, afunzemo boku, yambaye neza, ari tayari. Umunsi nabazaniye impano, umunsi nabazaniye talent, tugiye kuvibinga kabisa n'umuhungu. Ariko reka mbanze muhereze ikaze, reka mwe ku microphone, ubundi muhereze ikaze, akira ku microphone. Murakoze cyane. Umeze bite bro? Ndashima nyagasa. Umeze neza? Umeze neza. Wambaye neza kabisa. Urakoze cyane. Aha, uyu munsi rero uduhishiye iki? Umunsi hari utuntu dutandukanye ngiye kubereka hano, cyangwa wenda nanjye mumenye n'uwo ndi we. Ya, mbere y'uko nkubaza ibintu byinshi, twibwire bya gihanze. Ufite gitari, ufite ibintu byose, twibwire bya gihanze. Mufashe, kangufashe nta kibazo. Too dark to say goodbye like the rain, and I hear him tell the warden just for he read my sin. Let my guitar pray to Mali Queen. See me Bali Kum, the song I used to him. Make my memories come alive. Take me away and turn about again. Save me Bali Kum before I die. I recall last Sunday morning the choir from Cold Street come to sing few gospel songs, and I hear him tell the singers the song mama sing. Could I hear it once before you move along? Sing me Bali Kum, the song I used to sing. Make my memories come alive. Take me away and turn around again. Save me Bali Kum before I die. I won't shame me. Save me Bali Kum, the song I used to sing. Make my memories come alive. Take me away and turn back again.
Oh yeah. See me body come before I die. Ali cool last Sunday morning, the choir from across the street. He come to see a few gospel songs, and I hear him tell the singers, they saw my mama sing. Could I hear it words before you move along? Yes. Was popping, my people. My life without turning me, the days will be empty. Then I'll be seen so long. With you I see forever, oh, so clearly. I might have been low before, but never felt this strong. I dream I am, we both know the days where we want to go. Hold me now, touch me now, I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You won't know but know how much I love you. One thing you can be sure, oh, I never last for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You won't know but know how much I love you. One thing you can be sure, oh, I never last so more than your love. If the Lord I had no so easy, allow it the way for us, like a guiding star. I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. Love just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever through. Hold me now, touch me now, I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my life for you. You won't know but know how much I love you. Brother kabisa nuka twinjije mu kiganiro cy'umunze fata kuri microphone gato yatubanza tuganira yes kabisa ngira ngo muri gukurikirana uyu musore kuna twinjije mu kiganiro uyu musore aza kugira ikiganiro kiza by the way ni vibing n'umwanya wo kuzamura impano cyangwa se kuzana impano
nshyashya kabisa hanyuma nawe niba ufite impano tugane tugusayidire tugusapotinge kugira ngo impano yawe tuyereke abanyarwanda tugiye bakwitande banyita shalom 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 ni ry'ubuhanzi shalom wina tu shalom wina niyo mazina y'ababyeyi niyo nkoresha amazina yanjye bwite nitwa nihinduka shalom nihinduka shalom aka shalom wina aka shalom wina aka shalom wina Yes, banamwita Shalom wina Shalom. Yeah. Ewana, wamenye gucuranga tu kariyeri yawe wayitangiye ryari tubwire. Mm-hmm. Eh, natangiye gukora kuri gitari kera wenda nyiga secondaire, I think kwari 2019. Yego. Sa nago nyine nabikoze ndumva narabyize nk'icyumweru kimwe, ndambiparitse kubera amasomo. Wabyigiye he? Imuhanga. Imuhanga. Yeah. Kunyundo se? Oya. Eh. Ni umuntu w'umufrere wabinyigishije. Umufrere. Ariko nyine yanyigishije iminsi mike, ibindi nyuma rwabyo byangiye kuza 2021. Nongeye kubikomeza. Mhm. Urebye neza. Frere akugije gucuranga iminsi mike. Eh. Abaragije. Yigisha gufata amanota mwe namwe. Mwe namwe. Ya. Nawe uba wabiretseho gatoya. Yambiretse. Tubwire rero nyine Jani yawe ihagaze ite? Gucuranga wabimenye ute gucuranga ngenda mbyiga pole pole bigenda biza gake gake urumva natangiye neza nkimara kubona gitari yanjye I think ko ari 2021 mu kwa gatandatu gutyo urumva ndirimbo ya mbere nayo recordinze 2021 yego ngahukomeza Okay, ya bwo ubwo bwa mbere na recordinze ndirimbo. Mhm. Na 2021 nko mu kwa gatatu, nangira kubyiyumvamo ibintu byo kwandika nkajya nicara nkandika indirimbo. Wenda nubwo narakora nyinshi ariko ngenda nandika ko nyine myumvishe bije, fata wenda gitari nkaba nakandika. Cyangwa na digitekerezo nkandika tu. No wiyandikira indirimbo? Ye, nje wiyandikira izo na recordinze ni nje wazanditse. Ni wo wazanditse. Umaze igihe kingana iki umenye kufite impano yo kuririmba? Eh navuga ko wenda kuririmba ahubwo wenda impano yo kwandika yo gukora indirimbo. Yego. I think daje niga nka sinya ubwo 2022 tu. Nubwo natangiye kubyiyumva bo mva nzajya muri studio. Yego. Biza gutyo nkajya nicara nkandika. Nubwo nyine byagiye bigenda ni gake gake tu. Ariko bijye ko umunsi uko bwira nuko bukeye niko bigenda biza inspiration wayikuye ujya kuba umuhanzi byo gutangira kwandika indirimbo ninde wo kwespe inspiration yanjye ikura ku muntu bita Don Williams no mugabo nyine nkunda cyane unyespera biteye nyine n'indirimbo yagiye akora yakoraga yakoze country yarapasinde nyine yego Ariko nyine kwa nkunda umuziki na byaje muri cyane nakunda ku muziki kuvana mbere hose yego nkagerageza ariko wenda bitaraza neza ariko umuntu nyespira until nawe cyane nyine ngenderaho wenda mu buryo bw'imikorere y'indirimbo n'uwo mugabo witwa Don Williams yego mu Rwanda tugaruke rindi kwespira mu Rwanda mu Rwanda nyine byagora kuvuga ngo n'uyu nguyu ariko benshi mbigiraho tu wese nyine uri hejuru ngenda ndi akantu anyine ukora ibyibizima tu ndareba abandi wigiraho rero ni benshi cyane bidagora kubivuga ariko ni benshi tu kubivuga so mu Rwanda dufite abahanzi bangaye ko nabatari benshi buri ni benshi kuko ntago navuga ngo ni unyespira cyane n'uyu tu ahubwo nde nyine y'umuhanza koza akantu Hari ikintu ngine ngenda mwigiraho bitewe n'uwari byagoranze gukora akantu kumva mwigiye ugavuga ataka akantu ni sawa da bo abenshi ni benshi byagora kubavuga tubwire mu umwe bazi sibombwa benshi ngo bavuge wenda tubwire mu umwe uje ukora akantu ukavuga ati uyu ngo yaranyespiye kabisa ni urugero bura kwa nyine nge kuntu ukuntu mba numva mu muziki cyane wenda mu muziki ugirwa n'ibintu byinshi ariko nge burya ni refera nyine kuri message tu bura muhanzi wenda nubwo muri iyi minsi atari gukora cyane bura niyo Bosco myandikire ye bura aranyispira tu niyo Bosco ni uko espira aba mu micurangire aba n'imiririmbire cyane mu myandikire imyandikire kuko nge nyine ni imyandikire nibanda ho tu nirebaho cyane indirimbo yawe ya mbere wayanditse ryacyo Ndimbo yanjye ya mbere nayanditse 2021 yitwa gute
yitwa Hold Me. Hold Me. Yeah. Niriya waducurangiye tutangira. Oya ntago ariyo. Okay, duhe sample kuri iyo ndirimbo. Okay. Turirimbireho kabisa. Come and hold me. Come and show the way. Come and hear me. Come and fight for me. Now I need you. Come and hold me. Come and show the way. Come and hear me. Come and fight for me. Now I need you. Oh, yes, iyo ni ndirimbo yawe ya mbere wahereye ufata kuri microphone gatoya. Iyi ndirimbo inspiration yavuye bayita Hold Me. Ase ikibazo kibuze kuko warisamo kuririmba mu cyongereza kandi ugiye kuririmbira abanyarwanda. Cyangwa nago umuziki wawe ugenewe abanyarwanda? Oya, ahubwo ubuntu byaje niye niko sinzi nyine kuntu ibintu biba bimeze. Urumva? Ariko ari gihe nibyo binzamo tubijyanjemo mbere umva ibyo nahita nkora sha kwiririmbira imizi cy'icyongereza gusa oya n'ikinyarwanda ngo kukiririmba ariko gide bitewe nyine nakubwiye ko umuntu nyespira nuri ya mugabo yego ariko nyine n'ikinyarwanda ngomba kujya nyandika tu kuko hari nizo mfite wenda zirimo kanyarwanda ariko nibigenda biza wenda sindazi tunganya n'izirimo ikinyarwanda ariko kabisa ukurikije umuziki wawe ukora wumva ari akahe gashya ugiye kuzana mu muziki nyarwanda nk'umuhanzi uri kuzamuka cyambere umva ari icyo ubona ugiye kuzana abandi badafite uvuga ati industry iki kintu ngiye kuzanira gikeneye imyandikire wandika neza mu byukuri nyine umuziki wanjye nyine numba uzibanda cyane kuri nyine nako nuko binameze wenda imyandikire ifite nyine intego tu imyandikire positive yego ifite positive way hanyuma ari ukuririmba no kwandika niki uvuga ati nge ndi mwiza aha hantu nubwo wenda ndirimba cyangwa banandika ariko aha niho ndi mwiza kurusha ahandi kwandika bivuze ngo uri umwanditsi mwiza rero kwandika buriya kuririmba byo ni ibindi kwandika nibyo bintu mbona nco nashobora cyane kurusha ko naririmba nibyo ushaka no gushyiramo imbaraga cyane ni uburyo bw'imyandikire y'indirimbo bivuze ngo ntabwo imbaraga ushaka kuzishyira mu kuba umuhanzi cyane ahubwo urashaka kuzishyira mu myandikire nabyo byose nyine biterwa n'uko bigenda ariko cya mbere ni imyandikire tubure indirimbo ufite message cyane tu nubwo nibandaho cyane nuko byumva nyine muri nge ese niki kikugora kuva waza muri muziki ni cye kintu kikugora rwose ukumva uvuga ati iki kintu kirangoye kintu navuga ngo challenge wahuye nazo imbogamizi uhura nazo kuva watangira kugeza na n'uyu munsi nk'abahanzi bakizamuka bari kukureba nawe kandi ukabukiri kuzamuka ukiri gushaka ahantu wamenera nize imbogamizi uhura nazo cyangwa se nize abahanzi imbogamizi abahanzi mu kizamuka muhura nazo imbogamizi zo ziba zihari nyinshi sibyo wenda reka mbivuge wenda nko mu buryo bubiri cyangwa butatu cyambere aburyo iyo umuntu akizamuka wenda hari tamzi y'amafaranga mu muziki muri iki gihe turimo ni ikintu gikomeye cyane urumva ikindi cya kabiri nuko wenda nk'umuntu wagakwiye kuguha support hari igihe umusaba support wenda ngo ushobora kuba wamwereka ibyo ukora cyangwa ibyo ushoboye urumva akaba nta kintu yagufasha sibyo nyine ni urugero wenda icya mbere cyo ni tamuzi y'amafaranga tu buriya amafaranga nyine aba muri iki gihe ikintu bita amafaranga nyine urumva aba ari hatari noneho ugasanga wenda n'abantu wenda bateguraga wenda nk'amarushanwa cyangwa ibi ugasanga nyine ntago bihari ku rwego rukwiye sibyo
rero nyine ucyambere buriya ni amafaranga, amafaranga ashyiraho bariyeri nyinshi, sibyo? Ni urugero wenda ushaka nko guhamagara umuntu kumbwa wenda ni urugero nago umuntu wenda kujya gusaba guhe support cyane nk'aba influencer mu Rwanda bamaze no kuba benshi cyangwa kubwira nk'umu influencer se bimeze bite wamfashije akagwa wenda zana nk'amafaranga ya naya cyangwa girute cyangwa nibyakunda cyangwa wahamagara nk'umuntu wenda hari ukuntu ubona nka nimero nkwenda nk'uko nkawe nakwandikiye nkabona nari bitukavuga oya twebwe no kuri Sana TV na amafaranga duca abahanzi naki twebwe dushyigikira Imana Imana yawe urayizana ukayimurikira abantu babona ari nziza bakagushyigikira nabyo amafaranga na zindi gahunda n'abandi bose baze baze tuba muri hari nk'umuntu ushaka guhamagara wenda ukamubwira bimeze gutya na gutya urumva akaguca amafaranga cyangwa akakubwira ngo nago ibyo bintu mbikora kandi ari ibyo akora ubibona ariko ukabana ari binyine ni matter of time ndacyafite urugendo bizacamo urumva rero izo bariya ziza nyine nizo ngizo cya mbere ni tamu z'amafaranga kuko umuziki usaba amafaranga kujya kuri codinga wenda ukarikodingira ahantu heza birahenze gukora video nziza birahenze nyine urumva iyo niyo bariya ya mbere noneho n'umuntu wakagwe kuguha support urumva ugasanga nawe nagwa yiguhaye n'urugero wenda nimba wenda ukoze indirimbo wenda ukabona ukoze indirimbo ya prodinze nta nubwo byiburirebwa ubwo urumva uburi ibyo bintu nibyo bintu nyine wenda bintu uko ugitangira bigusaba imbaraga ariko nabyo birabigoye nimba ukoze indirimbo ukayaprodinga ukandirebwe n'abantu kwezi kugashira itabwa n'abantu igihumbi ni ikibazo urumva ni urucanege nabyo ni urucanege urumva rero biba ari byinshi cya mbere wenda umuziki busabwa abantu nyine bakwinfluence bagusupportinga bakabikorwa byawe bakabimurikira abantu bakaba bakakugayidinga sibyo hari n'umuntu ugisha inama n'indi support umukeneye wenda bitehe nuko ubona wenda nk'industry ayimaze mu gihe kinini sibyo umbwa rero bose bimeze bite wangira inama wambwiye ukuntu nakitwara ukuntu nyine kwa ubona ari hejuru afite experience bikarangira wenda nabibonye ariko navuge ubonwa ubona hakora iki hakorwa iki kugira ngo byibura kuri side yawe ubona ari iki cyakorwa kugira ngo ngiye kuri side yawe abantu bakizamuka biborohere mworoherezwa kwa wenda buri muntu wese ashaka kwagira tactique ze ariko wenda side yanjye cyane nibandaho wenda ni ugukora wenda ibintu byiza nkashyiramo imbaraga ariko muri rusange nyine nimba umushobora gusupportinga umuntu sibyo aba ari uko niho wapostinga ibintu bye hari abantu babikunda niyo wa indi support yose support nyine gusupportinga na nimba uri mu influencer wabona imana n'uyica intege ngubwira kwa maya amafaranga bikagenda gutya kandi nawe ubona naye afite tu yego no nyine urumva ari kurwana no kuzamuka uri muri amunyaga n'utwo yifite ni utwo yari afite duki ugashaka kuturya rero ibyo ngibyo byo wenda sindahura nabyo cyane ariko ndabizi ko nyine hari abahura nabyo tu ugasanga nyine ni ikibazo hari bamwe bibanira wenda bari bafite n'impano wenda ariko nyine ni ibyo ngibyo support yaba influencer y'abandi bantu urumva nimba hari n'umuntu ushaka kubona n'Imana gutya ukagayidinga n'umuntu hari umuntu ukugayidinga sibyo umuntu umaze imyaka icumi mu bintu ingahe uwo muntu aba yakugira inama aba yarabonye byinshi yabishatse yakugayidinga akavuga noneho ugenda gutya nimba cyane wenda umurongo runaka umurongo runaka ugenderaho wagize uti rero uti njyewe buriya ndi umwanditsi mwiza kurusha kuririmba hari abantu ugeze ugerageza kwandikira indirimbo oya ni abantu ndandikira kabisa nizo nanditse mbandikira indirimbo byasaba iki twavugana nyine bira bisanzwe na bigoranye birimo ku mafaranga cyane cyane cyangwa uzandikira ubuntu oya nyine byaterwa twebwe twakumvikana nakumvikana nago mwananira nago twananira hanyuma rero watubwira tufite indirimbo nyinshi wanditse umaze kwandika indirimbo zingahe ndase nahita mvuga ngo ni mu barungana gutya ariko ndarazanditse tu sindazi ikora sindazi itunganya neza ariko zirahari pe zitari nkeye yego ambo dukubitira kandi karirimbo k'ikinyarwanda karimo amagambo y'ikinyarwanda kugira ngo twumve yuko byibura n'abanyarwanda ko hari abanyarwanda utazi icyongereza kandi bebe ushobora kugukunda sibyo nizere ko nabo utazabibagirwa
Oya niko bimeze. Siko bimeze se. Ntabwo amazi arashyuwa ariko nibagirwa. Wabuwambe ugomba guhera ku biwanyu ukabona gukurikizaho ku banyamahanga. Gusa no kuririmba ikinyamahanga si bibi. Ariko ubanza cyane. Nayo ni inama nziza. Ubanza urimo n'icyizere mu banyarwanda, sibyo? Twagiye n'akandi karirimbo. Katu vibing. Yego. Kabisa eh iyo ni gospel song yawe oya ntabwo yari yanjye ni yande ni yakora ni ministry ntabwo nyibuka neza mu ministry okay no turirimbire yawe sasa yanjye cyane gwayiteguye ariko sinanayiteguye by the way nacho bitwaye fata microphone gatoya akuna karirimbo ka gospel oya nakibazo ubwo ni akabazo technique nago yari wowe bivuze ngo rero nubwo ukora music ukaba ucuranga ukabunandika ariko uracyafite byinshi byo kwiga n'urugendo runini rutoroshye ugomba gukora kugira ngo uze ku isoko ryo murimo siko bimeze kubera iki gospel ese kucyo ese musakira nuhitemo gospel oya urangiye nkora gospel cyane tu uri mu gospel endo mu gospel ariko indirimbo nyine yose yaravuze ko nandike nyine ibintu biri positive muri gospel message iri positive nyine indirimbo yo yose ndayikora nta kibazo aka kanya rero umuntu uri kutureba akeneye kumenya umwihariko wawe niba ari gospel sawa niba ari byose ubwo ratubwira niba uzajya ubivuruganya oya ntabwo ari uko navuga indirimbo byagorana kubona umuntu nka mbonyi aririmbye gospel ukamubona yakubisa akaririmbo kisi oya nubanga ibintu by'Imana tubiharira Imana n'ibintu by'isi tukabiharira iby'isi sinzo ukuntu bimeze ukuntu biba bimeze umva umuziki nge nifuza gukora tu yego umuziki utanga message iri positive tu nyine ibintu biri positive tu kandi ni umuziki mwiza tu utagize ikitwaye yego wenda si undi gospel indirimbo yoro itanga message iri positive yego I think konje ni uko nyine tu gospel indirimbo yose itanga message iri positive yego ya nuko aha mu ndirimbo zose wakoze rero rebamo indirimbo ukunda cyane uvuga ati narayikoze nzi kuyicuranga widucurangire natwe turyoherwe n'uwo muziki wawe mu ndirimbo zose wakoze rero mu ndirimbo zuzi gucuranga kurusha izindi uririmba neza kurusha izindi kandi nawe ukunda
hanyuma ubundi turebe ibyo ngibyo byagorana ariko indirimbo nyinshi nyine nakoze urumva nagerageza kuzicuranga kuziririmba nyine ko ari njye warazikoze ntabwo byangora. Okay. Take your time rero duhe show kabisa. Fata time yawe duhe show kamufasha ka microphone udukubite show none aha ngaha twumva ukuntu ibintu bimeze. Let's go. Aha. Kuririmba izo nanditse wenda narakora zose nyine nta kibazo. Ewe zivanga vanga dukubite show nyine umuntu dukurikiye ku buryo kabisa ari buryoherwe. The troubles get on me. Oh, I'm very depressed. I can't cope. I'm very, very down. Oh, I miss the hope. I miss the hope. I can't cope. I can't cope. Ndabyumva cyane niwabibona nsanjye ndabibona the darkness days imbere mbona umwijima oya simbona ungana mana we sometime he was on me why me why Njaga shoka jamunda Wawona teka Ukajira ngondi shimye Wawona namba Ukajira ngondoro hewe sando mugabo yenzawo mugabo the time walk grows the time walk struggling alone the time walk pass so the and sometimes get nothing yeah it means to me because I so we keep on jera gusa gusa umugabo ndendo umugabo yeah yeah yes tuzaba umugabo ndendo umugabo eh traveling alone the time will pass slowly and sometimes there are nothing yeah oh, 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 oh. Where you're lucky where your hope is gone kajira ngondi shimye ewa bonana
rukundo mugabo agahinda kakuzo mutima ayanja gashoka jamunda oh ni wabyumva ngenda byumva ni wabibona gusa ngenda bibona hiye ni mala of time I hope so Chamo Ni mala of time Yeah Chizere ni chose Yeah Uru jendo rusanga Wari rurerure Wenda na nafuga Ni mumbe Kusanda wizi muzabi Yes, njirango gato na guchemi jambo Yes, thank you for vibing. Thank you for giving me the music. Thank you, Kabisa. Man, biragora gucuranga, biragora kabisa. Buri muntu wese buranafuta gitara gacuranga karirimba. Biba biri kugenda bijya mu nzira yo kuza. Reka tuganireho gatoya. Urabona yuko rwose micurangire yawe nge nago njya njajinga umuntu gusa abadukurikiye bo batanga ibitekerezo baraza kutubwira ese talent yawe barayibona gute barabona iburi iki cyangwa se barabona ari iki wakongera mu bihangano byawe kugira ngo bibashe kuba perfect bigere ku isoko reka tugaruke mu buzima bwawe busanzwe ubuzima bwawe busanzwe umuntu uki ukora iki mu buzima busanzwe umunyeshuri yego ya undi nyine ni ugushakisha byaho hanze biraho niga mu wakangaye niga mu mwaka wa gatatu secondary university university okay uri kwiga ibiki kwiga business information and communication technology oh wow kuki utagiye kwiga umuziki eh kuki ari kibazo njye nibaza nkubu kuki wagiye kwiga nkubu urumva ushaka umuhanzi muzamahanga ushaka kuba umuririmbyi muzamahanga ushaka kuba umwanditsi muzamahanga kubera iki utagiye kwiga ibintu biri mu mano yawe ukagenda kwiga ibindi bintu urumva bizagenda gutuzabihuza ute he kubera iki ibyo bintu bikunda kubaho ugasanga umuntu yize ubwubatsi ariko arashaka kuba umuhanzi kandi muri cyaje yagiye kwiga ubwubatsi ari kujya kwiga ubuhanzi bigakunda akaba n'umuhanga cyane kubera iki abantu muri rusange nago mvuze wowe gusa kuki mukunda kugira iyo mahitamo ukajya kwiga urugero ubuganga kandi ushaka kuba umuhanzi okay kandi No, nujye kwiga ubuhanzi ngo wihugure ubumenyi wihugure imiririmbire n'imyandikire n'imicurangire urumva nicyo ngemba mbona ubibona gute ibyo bintu ibyo bintu ukuntu njye mbifata kuri side yawe kuki ukunda umuziki ushaka gukora umuziki kuri side yawe kuki utize umuziki njye nkunda umuziki nibyo sibyo ariko buriya njye ukuntu nyine ukuntu mba mbyumva tu ubumenyi bwo mu ishuri nabonye nyine ari ingenzi cyane mu buzima tu mu buzima urumva urumva nk'umuziki urumva yenda nyiri umwana wenda narotaga kuba ntabwo ngiye uko mu nzozi zanjye kera nyiri umuto reka mere nyiri muto wenda nyifite nk'imyaka 8 ngaye wenda sinarotaga iby'ubuhanzi narotaga kuzaba umudokiteri cyangwa nk'umundi muntu nk'umusirikare cyangwa iki urumva kandi mwiri isi anone ubumenyi ni ikintu nyine gikomeye cyane ubumenyi bwo mu ishuri nyine bigufungura mu mutwe kandi ni time wanabikora kukwerega umuziki sibyo wabikora umuziki ushaka no kuko ngiye kuntu mba byumva wenda cyane no gukora umuziki wenda ntibinagire kure cyangwa nibibe nuza ariko wenda ibi byo mba nyekereza ubwo bumenyi bwo cyangwa kuzampushinga sibyo ni ugufata hose nyine ukagerageza nzo shatse kuvuga yuko sometime nyine wagiye gushaka ubumenyi sibyo n'undi ni amashuri y'umuziki rero kandi akomeye cyane atanga n'ubwo bumenyi kuko muziki iri no mu kintu kigabura cyane kirimo amafaranga waje kuki utagiye bivuze yuko nyine nago passion yawe ari muziki cyangwa se ari ugucuranga kubera yuko urumva nago ushaka kubikora kinyamwuga kubera yuko ya ushaka kuko ni kuri side yanjye nta nubwo wenda ndi gushaka kukubwira ko wagize amahitamo mabi ariko njye numvaga
nkakuriya nyine umuntu avuga ati ngewe rero ndangije kwiga secondaire sibyo ndashaka kubica burya kenshi nibwo uhitamo kuminuza ikintu ushaka kubacyo ugatuvuga ati kanigire muri management bivuze ngo umuziki usubishyira ku ravuze umuziki ndamuretse ndabona atari byo bintu nshaka kuzakora kanigire muri management sibyo aho nushaka kwibaza aho hantu rero niho njya nkunda kugaruka iyo ndi guhura n'abantu bafite tara kubera iki umwanya wawe utakaza ujya ino kandi wakawutakaje mu muziki naho habamo ubumenyi bwinshi habamo na degree zo hejuru zihanitse kandi umuziki uragabura by the way ibi nibya bisobanuye uko umuziki nawe ukora nko kwishimisha oya ntago ngukora nko kwishimisha wenda ni ibintu ngenda ntwara gake gake ko ntago ari ibintu bihita bizo umuziki uko muwa practice nyine nk'uko gutya nayo ni ndi experience mba ndi kuko nkanje wenda kuri side yanjye nanjye mba nemereye gutanga amanota cyangwa se nkavuka ibintu mbibona imicurangire yawe n'imiririmbire yawe kuri side yanjye haraburamo akantu haraburamo akantu ka metrize haraburamo akantu nyine kuryoha metisiyo nyinshi amanota meza kuzamura revo y'imiririmbire kuki utagiye kuminuza ibyo bintu wenda ko bizagenda bigende neza ngerageza nyine gushaka inzira tu umva ntabwo byose wahita ubihuza ngo bikunde no muri Kigali sibyo ariko uko bwije nuko bikeye nyine hari utuntu wenda ngenda nko ku muziki ibintu byinshi mba ndabizi ko mfite urugendo rurerure tu rurerure nkeneye hari ibintu byinshi nkeneye kwiga cyane aka kanya uba ukeneye iki rero ubu ngubu aka kanya ikintu cya mbere wenda nkeneye mu muziki cya mbere cyo wenda cya mbere wenda ni nk'imicurangire nshaka kwiga nyine gucuranga nkabimenya tu kuko nk'ibi bintu mba ncuranze ntabwo ari ibintu navuga ngo narigishijwe reka amanota nyine amanota nigishijwe umuntu wanyigishije navuga yanyigishije nka wani icyumweru kimwe n'igice niba byarabaye bye nabwo kandi ariko akunda ugenda muri benshi ukiga ugahita utaha ibindi nyine bigenda biza ariko nyine mbacaka nyine umuntu kugayidinga kuko ntabwo wakwigisha umuziki ntabwo ukeneye umuntu kwigisha umuziki nkeneye kwiga kabisa ukeneye sapoti y'umuziki nkeneye cyane kwiga tu kwiga kuko nibyo bya mbere nyine tu ukabanza kwandika byo wakandika ariko kwandika nyine ibintu bitari utabikora fureshi ntacyo byamara ushobora kwandika ibintu byiza ariko nyine abantu bakeneye melodi bakeneye nyine to y'umuziki tu muziki tu yego nibyo bintu nyine nshaka gushyiramo imbaraga nkamenya wenda gucuranga neza nkamenya n'ibindi byose bivuga ko meze neza tu ibyo byo ndabisabwa cyane kandi ndabizi nibyo mba ntekerezaho urumva ariko nyine iyo ubihuje n'ubuzima bwo hanze urabizi umuntu nyine aba yiruka mu bintu byinshi sibyo kugira nyine abashe no gusavayivinga ntabwo muri Kigali nyine n'ahandi hose no mu zindi nce ni ibintu byumvikana sibyo nk'ubu nko gutya ndimo gutangira wenda umuziki icya mbere cyo urumva ntabwo gutya wavuga ngo ngewe umuziki wenda wanyinjiriza ubwo wenda ni ugushoramo amafaranga wenda nkashora nkiga nkashora nkagira ute ariko ntabwo iyi ni wenda navuga mbona sibyo niyo mpamvu rero utahita uvuga ngo ngiye kubihuriza rimwe mbitwarire rimwe gusa nyine n'indi side nayo uba ugomba gushyiramo imbaraga ngewe nyine ngerageza nkabishyiramo imbaraga zishoboka yego ariko nyine nibyo bindi nkamenya uko mbitwara n'ubuzima busanzwe bwo hanze tu nk'uko nawe ushobora kuba uri kuri mikoro ariko mu kanya ugahita ujya ahantu wenda ugakubita akandi karaka ukaza ukagaruka nyine ni uko biba bimeze ni ugubadirisha ni ukubihuza cyane aha aba bahanzi urabazi super manager uramuzi ndamuzi umuhanzi bita yago nawe uramuzi cyane aha nk'umunyamuziki rero hagati ya super manager ndetse n'umuhanzi bita yago ibihangano byabo urabikurikira cyane ndabikurikira ubona ari inde muhanga kubera iki byari no kubihitamo biragoye opinion yawe uko ubyumva cya mbere reba uriya muziki super manager akora baba utandukanye n'uwaya kuko nyine umuziki rero ukuntu mbyumva ku giti cyanjye umuziki buriya ni buri wese ashobora kugira tekinike nyine akoresha yego akoresha urumva mu buryo nyine
byaba mu miririmbire ye no mu njyana akora rumva biragoye guhita ucuzinga nyine ukaba ngo yago ni umwiza kandi bakoreye wenda imiziki itandukanye sibyo rumva super manager ziri ari amiziki ye cagushyira muri ago kabona nago abigwamo sibyo ko buri umuziki nyine ni ibindi bindi yago ni utabigwamo super manager ni ubigwamo fresh kintu nchatse kuvuga nkakora super manager ririmba zira bizandirimbo zaho kujya akora urabumva injyana akora nawe uzumva ikintu bimeze urusha kujyana yago kubikora bira bikamunanira nkuko bira yago akora izindirimbo za yago tuzi na super manager burashaka kuba tabishobora rero byo birahura ni igisubizo ndi kukubaza rero buri wese ni umuhanga nyine mu byakora ni umuhanga mu byakora umuntu bita DJ Brian uramuzi DJ Brian umuzi hiki DJ Brian ntiko ari umu DJ w'umukobwa cyangwa umugore w'igitsina gore ibindi na bindi birenze muziho nyine tuzi agize atya kubista indirimbo na Rocky bita pressure arayumvisha nayumvisha umvisha igitero cye ngira ikintu ubwira Brian muri industry ya muziki umuhaye ikaze cyangwa gume mu budije Juste ntabwo nyine gutyo kumuhaye ikaze ubwo ushatse kugamba nzajinga kiriya gitero cye oya akora umuziki cyangwa yigumire mu budije ntabwo gume mu budije kuko niba mbona ariho arenze umuziki si utuntu twe oya si uko nshatse kuvuga ariko ya beta nuko nyine yakomeza udije muziki akayiharira abanyirayo okay reka twigarukire rero wavuze uti nyeneye inkunga y'umuntu wanyigisha gucuranga sibyo cyane kabisa nanjye iyo nkunga ndabona kwikeneye ukeneye ku improving ubumenyi ukeneye ku improving ibintu byose maybe niba ari umuntu dukurikire kuri Sana TV show wagira icyo afasha uno musore rwose mu bijyanye n'imicurangire n'imiririmbire yego watu contact aho ngaho ubundi tukabasha kuguhuza n'uyu musore ukamufasha hanyuma platform za gukoresha nizihe kugira n'umuntu agenewe kugufasha gusure yakwandikire cyangwa YouTube nkoresha cyaro mu Rwanda yego na YouTube channel yanjye ahandi ni Shalom Mineza DIG kuri DIG no kuri X Shalom Ineza 001 Yes ngira ngo izo nizo platform wasangaho Shalom Shalom sagi maze iminsi ya gona big energy maze iminsi yumva cyane oherere uri mu big energy cyangwa nje nyine sinahita vuba nje burayagonda mwenda mwemera buriya cyane yago kabisa ngenda mwemera yego ndamufana cyane saga imaze iminsi iri kuba yago ngira ngo byose urabikurikirana urabizi sibyo yago urabona ari mu nzira iganahe yago biragoye guhita we ubwira umuntu buriya yago nyine ni umuntu mukuru ukurikije nyine saga ihari we nawe unja kuzanamo amarangamutima uravuga kubyumva igitekerezo cyawe ubuge kurikije saga zihari yewe ku rugero rwanjye urumva ni iki wabwira yago buriya nyine just umuntu nyine nge nkanjye ndi nkawe kanishye mu ruhande naba ncecetse kuvuga kuri bya bintu nka poa ubundi nkakomeza life yanjye korera akazi nkakora akazi komeza imiziki ye na interview komeza ga supporting urubyiruko nakomeza gafasha abantu nkuko abikora just ndi nkawe nahitamo kwituriza nkakomeza life yanjye nkatera indi step nyine nkabirenga bijugunya kuri reka mbwiye ngo Shalom rero wakoze kuza imana iguhe umugisha kumva kandi maybe uko wenda ugomba ku improving imana yawe kugira ngo ukomeze utange good quality of music kandi aho ugeze ukora kabisa komereza aho ntucike intege ariko ufite byinshi byo ugomba kongera nk'uko wagiye usaba ubufasha bw'umuntu wakugisha ukeneye ahantu wa improving skills yego turareba ko hari umuntu waboneka akagufasha sibyo kandi ubutaha kuzagenda improving skills uzajya ugaruka hano utubwire aho ugeze sibyo cyane murakoze cyane urumva navuga ko ari nk'ubwa mbere nje muri interview sibyo hari ibintu byinshi nyine na experience mba ngotinze kandi n'abantu wenda bazareba iki kiganiro judgment tangangwa hanaha nyine ni ibintu biba byumvikana yego cyane rwose sawa rero bye bye murakoze cyane